Yesashimwe ushize narababwenga kari ku mutima gasesekara ku munwa ariko iminwa irapfutse munyemerera kari ku mutima gasesekare ku biganza dukomera Imana amashyi menshi cyane. Amen. Reka twese dufate Bibiliya dusome igitabo cya Esteri igice ni icya kane umurongo ni uwa 14 tuganire twumve icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe. Igitabo cya Esteri igice ni icya kane umurongo ni uwa 14 twumve icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe tuganire kuri iki gitabo cya Esteri. Igice cya kane umurongo ni uwa 14 ndumva twahageze. Reka dusome. Haranditse ngo kuko niwicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko weho n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Haraho icyakwimutse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa nk'iki. Imana idufashe cyane. Amen. Reka dukoreshe igihe dufite twongereho andi magambo ndumva ndibuze kwinjiramo yanditse mu rwandiko rwanditswe na Petero. Ni igice cyaho urwandiko rwanditswe na Yakobo tuhagere. Yakobo tusome tuhagere twihuse. 5:16 duhuze iyo mirongo ibiri iri mu bitabo bibiri bitandukanye. Yakobo 5:16 haranditse ngo mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Aho ngeze gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Imana nidufashe. Kanongere nsubiremo. Haranditse ngo gusenga k'umukiranutsi be yaho kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Imana nidufashe. Twongere tuvuga amazina yacu ntacyo bitwaye n'umuco mwiza w'abaganira ijambo ry'Imana. Nitwa Niyonshuti Theogene, ndi umugabo ufite madamu n'abana batatu, umukobwa umwe n'abahungu babiri, kandi n'abana beza basa nasi. Abana beza basa nasi, turasa. Maze ngiye kubyara n'undi na wazaza dusa. Umwana asa nasi. Niba ubushize narabibabwiye, hari ibintu bigeze kuri birindwi biranga umwana uvutse mu muryango. Iyo mbivuga ntago mba mbasetsa. Natwe uyu muryango tubarizwa mu witwa itorero, hari ibyo usabwa rero bigeze kuri birindwi kugira ngo use nabo uvutsemo bitwa muri uyu muryango witwa itorero use nabo. Kandi dufite papa wacu yitwa data wa twese, tukagira na grafere witwa Jesus. Mbese hari amategeko aranga uyu muryango w'abana bima. Ejo bundi hashize Yesu hari abo bari kumwe bitegereje ahita avanga iyo mbare ibyo mbona Musa na Sonde n'abari bari kumwe nawe. Ubwo rero nkiri aha ngaha ntumukoreho ariko kumureba biremewe, uvugire mu gapfukamunwa n'iki gihe nyine turimo umubaze ngo usa nande. Ntugakure wari ko mwitegereza dusana. Nawe agiye kugenda uyu garafere kintu mukundira yagiye avuze. Iyo umusaza yashaje yapfuye, abantu bo muri famiye baratabara n'utaramusuye arwaye, apfa kuba ari mu muryango bakaza. Nino ukayumva barabaza ngo ese ashira mu mwuka yarari kumwe nandi, ukagira ngo nukugira ngo bakubwire ngo pole, naho nukugira ngo bakubaze ngo yasize avuze ngo iki ijambo rya nyuma.
Kristo yagiye yavuze. Haleluya! Yagiye yavuze ngo ndagiye nta kindi bazabamenyeraho ni imbuto mugira gute mwe. Ntabwo ari ryo nateguye tuganiraho, ndashaka ko twivugira ku gitabo cya Esteri. Nari mbakumbuye. Haleluya, haleluya. Shumba yavuze ngo nimuntumira munantunguye ngo nzajye mitanza ndi ideni rya burundu. Sewe wabona ahantu mu ijuru bagusinyira ku gipandu ukabyanga. We muntu yakurangira ikiraka ukizigiza. Iri kuma mutumye niho umubyize. Muri cya gipande cyo mu ijuru ubu n'uyu munsi data wa twese akubiseho. Erega dukorera ku gipande. Nagira ngo se hari ibyo ubusa yaguha. Ariko haleluya, haleluya. Dukorera ku gipande. Nitunajyayo ngo igipande kizazimira imipimwe. Reka ngarukiraho. Ahubwo ufite igipande. Igipande cyo ufite aho bagusinyira, ufite imibyizi ingahe. Imana ibamere umugisha. Ndagira ngo tuganire tudatinze kuri iki gitabo cya Esteri. Nicyo ngira ngo tuvugeho. Ni igitabo cyiza kandi gifite amateka. Iki gitabo cya Esteri ni igitabo cyiza gifite amateka muri iyi Bibiliya. Sinza kubyinjiramo cyane, wenda mu bundi bumenyi bwa teoloji, ariko munyemerere nkivuge, nubwo ntacyo bitwaye igihe kitabitwemerera, ariko nkivugeho. Gifite ibice icumi, kikagira imirongo ijana na mirongo itandatu n'irindwi. Iki gitabo cya Esteri gifite ibice icumi, kikagira imirongo ijana na mirongo itandatu n'irindwi. Iyi mirongo yose, ibi bice byose uko ari icumi, nta nahamwe uzigera usoma handitsemo ngo ijambo Imana. Nta ryanditsemo, nta hantu na hamwe uzasanga handitsemo ijambo Imana. Wahita wibaza iki kibazo nanjye nkakibaza, ese iki gitabo kitanditsemo ijambo Imana kuki cyashyizwe mu rutonde rw'ibitabo byahumetswe n'Uwiteka? Ni ukubera iki? Bundi ibi bitabo byose uko ari mirongo itandatu na bitandatu byari bitatanye, hakorwa umurimo wo kubitondeka bikurikije ubutumwa bugiye burimo. Niyo mpamvu haza icyitangiriro kandi hakaza n'ikibyahishuwe. Abagabo batoranyijwe gutondeka ibi bitabo hari icyo basabwaga ngo babe bujuje. Ijambo rya mbere, bagombaga kuba bakomoka mu miryango icumi n'ibiri, kwa Isaka, kwa Yakobo, kwa Aburahamu. Bivuga ngo ntiwashoboraga kujya mu rutonde rw'abantu batondetse ibi bitabo udakomoka kwa Aburahamu. Ijambo rya kabiri, wagombaga kuba waruzuye umwuka wera, cyangwa mu muryango w'iwanyu harimo umuntu wamanukiwe cyangwa wigeze uhangwaho uzwa umwuka wera akavuga icyo Uwiteka imutumye mu iteraniro ry'abera. Aba bagabo bari bageze kuri mirongo irindwi. Ntabwo nari mpari, ariko inama bari bicayemo batondeka ibi bitabo numva bari bicaye ku ruziga, kuko akenshi abagabo bari guhanana ibitekerezo bicara ku ruziga kugira ngo bahane ibitekerezo banarebane. Ariko haleluya, haleluya. Nubwo ntari mpari rero, buri gitabo nacyo kugira ngo cyemerwe hari ibintu bibiri basabaga kubanza kukibonamo. Ijambo rya mbere, niba ari cyo mu isezerano rya kera, barebaga ko hari ikindi bifitanye isano cyo mu isezerano rishya. Ni ubusobanuro burebure. Iyo tuvuze ibitabo bitanu byitirirwa Mose, biriya byitirirwa Mose, biriya bitabo by'amategeko, tuhita tujya mu isezerano rishya, tukabona ibitabo bine bivuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Yesu ashimwe. Iyo tuvuze ibitabo by'amateka, tuhita tubona ibyakozwe n'intumwa, amateka y'intumwa, amateka y'ababyeyi b'itorero, amateka y'ukuntu itorero ryavutse. Ijambo rya kabiri, niba ari igitabo cyo mu isezerano rya kera, hanyuma yo kubona ko hari ikindi bifitanye isano cyo mu isezerano rishya, barebaga ko icyo gitabo byibuze gifite umurongo uvuga kuri Kristo, uvuga kuri Yesu, bakabona kucyemeza ibyo bintu bibiri byujujwe. Bagera kuri iki cya Esteri rero, baragisoma, muvuge ngo kagira inkuru. Imana baragisoma, bamaze kugisoma babona
Imana rivuga nta jambo Imana ryanditsemo ruvuga iki gitabo kitanditsemo ijambo Imana kuki twagishyira mu rutonde rw'ibitabo byahumetswe n'Uwiteka n'ukubera iki twagishyiramo banzura ko kitagomba kujyamo ndagira ngo mbibutse neza hari ibitabo twebwe bitari muri Bibiliya biri muri Bibiliya ntagatifu batigeze bemeza iki nacyo bakigezeho bashaka kugishyira mu rutonde rwa bya bitabo birindwi utazabona muhano ariko umugabo umwe muri basamuri rutoki wari wicaye hagati muri bo aravanga iki gitabo umwe muretse kugikuramo nagisomye ndakizenguruka cyose ariko nasanze koko nanjye nta jambo Imana ririmo ariko hari ijambo nasomyemo numva ryarengera iki gitabo ntigikurwemo bamuha umwanya baramubwira ngo arababwira ngo nubwo nta jambo Imana ryanditsemo ariko somyemo ijambo ryitwa Abayuda baravuga iyo ngingo irafatika ariko tuyihaye amajwi cyangwa amanota twayiha 20%. Abizi imibare urumva ko biri munsi y'umurongo. Undi nawe azamura urutoki. Aravuga ngo mwiritesha agaciro ngo muri 20 nanjye hari irindi somyemo bamuha umwanya. Nawe aravuga ati nubwo nta jambo Imana ryanditsemo hanyuma yuvumbiyemo iry'Abayuda mbonye mirivuga ngo gusenga. Bose hamwe icyarimwe baravuga ngo koko nubwo nta jambo Imana ryanditsemo hakaba harimo Abayuda kabonetsemo irindi rivuga gusenga ariko naryo turiha amanota baravuga ngo naryo turihaye 20 kubiza imibare ufashe 20 ukongeraho 20 bibyara kanga 40 ubwo se urumva bitakiri munsi y'umurongo baravuga umugikuremo bagiye kugikuramo undi nawe azamura urutoki baravuga ngo nubwo nta jambo Abayuda nubwo nta jambo Imana ryanditsemo ariko harimo ijambo ryitwa gusenga irindi tubonyemo n'Abayuda irindi mbonyemo ryatuma twemerwa ni ijambo rivuga ngo gutabarwa barumviriza turi 5 kugira ngo kigume munsi y'umurongo oya iryo ryo gutabarwa ahubwo mwariha 25 none ufashe 40 ukongeraho 25 urumva ari kangahe 60 birenze wa mubare 50 none mbabaze namwe munyumvire iki gitabo nubwo nta jambo Imana ryanditsemo ariko harimo Abayuda hakabamo gusenga hakabamo gutabarwa ariko namwe muranyumvire baravuga ngo none aba Bayuda basenga nubwo abasenga baba ari benshi baniyitirira no gusenga none Abayuda basenga Imana yarangiza ikabumva ikabatabara hari indi itari ya Aburahamu na Isaka na Yakobo Mani guha umugisha wabyumvishije Abayuda gusenga gutabarwa indi yaba itabara bayisenze ni iyihe uretse ya Aburahamu na Isaka na Yakobo iki gitabo kigira agaciro cya Esteri kubera aya magambo 3 Abayuda gusenga gutabara erega ntacyo bitwaye yasubiremo twumve Abayuda gusenga gutabara reka twongeye dusubiremo Abayuda gusenga gutabara ngiye kukubaza niwumva uri umuyuda usubiremo ngo ndi umuyuda harya uri umuki waje kugira guteze ngo Imana igire iteze akubwo ntacyo wumvamo Naza muragira ngo ndajya kuri harya muri abaki waje kugira gutese ngo Imana igire itese ariko haleluya haleluya erega ntago njya kure nayo magambo 3 tugiye kuvuga Abayuda gusenga gutabarwa ubundi twitahire hari n'abajya bango ngo uvuye he gusenga ngo wafashijwe n'iki ngo nafashijwe bikagarukira aya magambo kuyafata birakunanira uvuye he gusenga uyu munsi ni kwa kangahe kuwa 3 kubera iki musaba kuwa 3 dutinda imbere y'Imana tugatindana nayo ninde wabigishije ni umupasiteri witwa Theogene yabigishije ngo Abayuda gusenga gutaba ubwo arakunanira kuyafata ko aya navuze yose ahangaha ngira ngo ni ishuri ya 3 nje Abayuda ndi umuyuda naje gusenga ngo Imana intabare fatiraho
Hallelujah, hallelujah. Mutumye nibuka umugabo umwe witwa Petero, witwa Paulo, ni Paulo. Baramubajije ngo mbese Abayuda barushiki abandi. Ubundi hari ijambo baza umuntu akavuga ngo ndagusubiza mpagaze ku maguru abiri, nunamamagara mu ruhame nzongera subiramo amagambo nagushubije. Ariko haleluya, ariko muyo mwambajije akangora iri ryo kurisubiza biranyorohe. Yarabashubije ngo Abayuda barusha abantu abandi byose, ariko kimwe cy'ingenzi dufite ibyavuzwe n'Uwiteka mu mitima ya Imana ishimwe. Nta kindi tugendana n'ibyahanuwe n'abahanuzi mu mitima yacu, kandi ibyo byahanuwe n'abahanuzi ni abahanuzi bahanuraga Kristo. Kristo niwe tugendana wahanuwe, kandi iyo wakiriye Kristo muri weho uba wakiriye byose. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Uvu ko Petero yavuze ngo nyamara dufite ijambo ryahanuwe rirusha yandi gukomera, ngo rimeze nk'itabaza rimurika hacuze umwijima, rikamurika abantu bajya bagera mu mwijima, ariko baba bafite Kristo. Kristo akaba muri iki icyafashe ukaba ufite Kristo akakumurikira mu gihe gisa nk'iki turimo. Aho uturana n'abaturanyi ubu abantu barimo barahaha, ubu abantu barimo baragira gute? Ndabeshye se, njye mbaga inyabugogo agasima kanjye n'inyabugogo, ubu imicari y'imitanzaniya n'udufuka turi gucicikana na kawunga, noneho ugasanga bafite icyarindwi cyonyine, ubwo se uzaha weho n'ugukanura. Ariko umuntu ufite Kristo mu mutima, ubwo abandi bari gukora stoke, Kristo nakumurikire. Nyikiriza amen. Kristo nagire gute? Nakumurikire. Nawe ntuzi uko wabigenza, niyo wabibara ntibyavamo. Ntibyagira gute? Ntibyavamo. Jambo rya kabiri twabonye n'ugusenga. N'ugusenga. Bayuda barasenga. Bibiliya yarabaje ngo mbese umukiranutsi ifatiro z'inyeganyeze yakora iki? Nta kindi yakora n'ugusenga. N'ugusenga bene data. Reka mfate gusenga nkwite ubusabane, gusenga nkwite ubusabane kugira ngo ubashe kuva. Muri iki gihe nta kindi wakora, muri iki gihe nta kindi nakora, muri iki gihe abera bamenye Imana ntabwo ari igihe cyo kuvuga, ni igihe cyo gupfukama tukagira gute? Tugasenga. Nudasenga uzayasenga ubishaka utabishaka. Ubundi se ko nta kazi uzaza hano kuwa gatatu, ahandi wahereza neza amasaha yisunika. Senga rero bigishobo. Ifatiro z'inyaga zaranyeganyeze impande hose, hose ziranyeganyega, zaranyeganye. Niba zaranyeganyeze rero nta kindi twakora uretse gusenga. Mani shimwe ko Imana yashyizeho umurongo aho tuvuganira nayo, nta handi tuvuganira ni hehe? Ni mu masenga. Zanyeganyeza imbere ya Moridekayi iki gitabo twasomye. Ubundi iki gitabo kirimo amazina ageze kuri arindwi, ntago ndi buyinjiremo ngo njye navuga ubusobanuro bwayo. Izina rya mbere ririmo niri twabonye Abayuda, rishushanya itorero muri rusange. Izina rya kabiri twabonye ni izina ryitwa Hamani, ni cya Hamani nyine. Ubwo se n'ucyumva gishushanyije ni rwa Satani ruhiga iki itorero? Izina rya gatatu ririmo ni Moridekayi, ushushanya Kristo, uhagarariye Kristo muri iki gitabo, kuko niwe wari ugiye kubambwa ku giti. Izina rya kane ririmo Nesiteri, ushushanya umwuka wera unihira iki itorero. Izina rya gatanu ririmo ni Vashiti, umugore w'umwami.
hagarariye abantu mbese Imana yagira neza bakibagirwa ubu harimo abantu bibagirwa Imana izakurinde kwibagirwa Imana izandinde kwibagirwa inkoni z'ubuginga nakubitwaga ubundi iyo wacomye buri muntu akwesa kurya inkonje ugucebe ariko iki cyo mushimire yera yankijije inkoni z'ubuginga ntago mwabyumva Imana yankijije kumira ibishirira ubundi uri gucoma bakagufata iturumirana n'igishirira ekrete fande karaga pisa fande kandi warumize ko kari hehese nakafane kira hasi tse amacango Imana yarakoze yadukijije inkoni z'ubuginga Sina rya gatandatu n'umwami uhagarariye Imana muri iki gitabo usubiza abari basahaye usubiza abari bapfuye usubiza abatagira isura usubiza abatagira ubuzima yarangiza akavuga ngo ni mu gipfuye Mana ishimwe muyimpere icyubahiro Mana ishimwe gusenga n'ubuzima gusenga kugira izina bitewe n'icyo wakuyemo subiremo gusenga kugira izina bitewe n'icyo wakuyemo ubu waguha umwanya nawe gusenga waguha izina ushobora kuvuga ngo gusenga n'ubuzima ukumva umuntu hariya igihe twatangiye nigeze akoma n'amashyi ariko ukumva aravuze ngo haleluya kubera iki yaje nta buzima abigeze masangamo iki ubuzima gusenga ni imibereho gusenga reka mu izina mvuge ngo ni ubusabane nk'uko nari maze kuvuga aba ari ako gace nivugira wenda nzakomerezeho ubutaha gusenga nkwite ubusabane ubusabane ubundi busabanwe bugirwa n'ibintu bigeze kuri bitatu jambo rya mbere ubusabane bugirwa n'ibigori n'ikigage cyangwa fanta kubifite n'umuceri n'ifiriti terwa n'ababuteguye naho bwabere jambo rya kabiri ubusabane bugirwa n'ababuje muntu kwanga kubitegura hatagize ababuzamo nibwaba bwuzuye jambo rya gatatu ubusabane bwose kubgari ko bwa bumeze kose bugira umushitsi mukuru nta busabane butagira umushitsi mukuru niba ari ubwa kagari harimo umuyobozi niba ari ubwa famiye harimo umukuru w'iki niba ari ubwa abamarine bahuriye ku musigi hari debande sabane bwose bugira umushyitsi ubwo se mwebwe umushyitsi mukuru muri ritano nimumwumva ni data wa twese ubu twaje mu busabane umushyitsi mukuru ni data wa twese abaririmbyi barakubitamo indirimbo umushumba nawe akayobora agakubitamo ijambo nanjye nkahagarara hano havuga ibya data wa twese byahumetswe n'uwiteka murumva atari ryananywa ahubwo winanirwe muri ubu busabane birakureba ubusabane bwose busozwa n'ijambo ry'umushyitsi mukuru yavuze wita burangira kandi ijambo ry'umushyitsi mukuru yari bwanyijemo ibice bitatu igice cya mbere ni ugushimira abateguye ubusabane igice cya kabiri cy'ijambo rye ni ukubabwira ibyo abateganyiriza kuko ntiyabacika atababwiye imigambi ye n'ibyo abateganyiriza igice cya gatatu cy'ijambo rye namwe abaha umwanya ngo mugire icyo mumusaba ubwo rero iyo papa dadi nyine yicaye ari kubabwira ati bana banjye mvuye isafari Imana yagendanye nanjye nubwo bitari byoroshye
kandi nabazaniye ibi nibi ahitaga ati none se utubazo mufite n'utuhe ngo ndukemure ukahita ushyiramo akamenera ivara ugashyiramo agakweto nawe ukirwanaho namwe ntimundushye ngo se ntacyo mwumva none ikinezeza ni uko bya bindi yari yabateguriye yabateganyirizaga iyo icyo mumusabye kuri uwo munsi wabo w'ubusabane agikora mbere ya bya bindi yateganya ubwo hagiye mu mwuka ukabyumva hari ibyo Imana iduteganyirije oh haleluya ariko iyo wamukuya kuyu ukamubyinira ukamutambira ugakura meshe kugapfuka mukamuhamagara muri ubwo busabane ahita gupangira n'ibitari biri muri gahu n'ibitari biri muri gahunda bihita bizamo bihita bizamo nari ngiye kubaha ubuhamya ariko reka mbe mburetse yita mubwire ko umuntu ayikuyakuya ibitari biri muri gahunda bikahita biza muri rya jambo rivuga ngo biremwe nona kankubwira umuntu wigeze agirana ubusabane data wa twese akahita atuma data akora ibyo atari yateganyije umugabo witwa Mose duvize inkuru nazi baganirijeho kuva 33 ngo yaganiriye n'Imana barasabana bamaze gusabanaga Imana ihita imubwira gahunda ifite ndavuga ati gahunda nanone ufite ntago ari imikino sinzongera kugendana namwe ko muri ubwoko butagonda ijosi nkomeje kugendana namwe nabavunira muri ubu butayu ariko nzabatwara mbagezeyo ntari hagati muri mwe kuko ndi Imana itabeshya nzabajyana ngende mbagezeyo ariko ntari hagati muri mwe nzabatwara mbagezeyo Mose ahita azamura urutoki ku murongo wa 17 ariko haleluya haleluya abwira Imana ngo ubundi Bibiliya yanditse rezime ntago ikiganiro cyose kiba kirimo arayibwira ngo Mana hari ijambo wavuze ndaryiyumvira ngo nakugireho umugisha nkumenye izina nawe uramenye none nyemerera nkubaze nutagendana natwe tuzaba dutaniye he n'andi mahanga adafite Imana rurema hagati muri Imana ihita ibitekerezaho avuga ati iyo ngingo irafatika ihita ibwira Mose nkumva rata mwana wanjye Mose 14 uhereye umunsi wa none nari nasinye ko ntongera kugendana namwe ariko nero ndatangira ngendane namwe sino kugendana namwe gusa ndagenda mbaruhura mu yandi magambo mwebwe murafata horoshye nge ndafata haremere reka mubwire kuba utararwara diyare n'urugo rwawe rwose nuko data yafasha haremere reka mvuga agakanzu ndakosheje kuko mvuze gutyo none siriya kawunga urya ibihiye oya none se amakara yaturuwase ateka kawunga amakara yaturuwase uyatekaho kawunga uyatekaho imboga ushyushya amazi y'umwana ubwo nugukoza ntagahisha kawunga ni data ufata hareme ahubwo dufatira haremere kuba urugo rwawe rutarasenyuka nuko data aba yafashe agize gute kuba umugabo akikwita sheri ubundi yaza akavuga ngo suza wabigira ute nuko data aba yafashe agize gute tumukomera masi tumubwira dufatire aharemere fatira haremere nubona umwana wawe ejo bundi bazataha senga Imana gufatira haremere naho yacoma ari mu nzira ari kuza kavuga ati ndayarangije icya leta ndakirangije tu
dufatira babyeyi imana dufatira haremereye kubana bacu yakuryana icyumukemera da wabigira ute data fata hagize gute babyeyi data dufatira haremere mwana wawe yakuryana icyumukemera kanyo mwana wa TV ngiye kurya icyuma mana nabo mujya mwumva ababyeyi bari kurira se ntacyo babuze data dufatira haremere data dufatira hagize gute haremere inshuti zanjye turuhura dufatira haremere kagasura nuko yadufatiye haremere byasenye urwa abandi nawe byarugezemo data yafasha haremereye ibyirukanye abandi ku kazi nawe byakugezeho ariko data fata hagize gute haremereye subiza amaso inyuma wikangwa niyiguma mu mujyi ahubwo pfuka muhamagari yera ni igihe cyo gusenga na cya gihe muri guma mu rugo data yafasha hagize gute haremereye wikwibazaho byaca wikwibaza uko byagenda weho pfuka mausenge usenge guma mu rugo ya mbere twari turi mu rugo na madamu dukanuye tanu dufuka tw'umucara abandi uzi gukodesha mu gipangu kirimo imiryango bahaha we ukanu barahashe mwana genda kanura ariko imana ifata haremereye kandi njyama zenzi zanjye zanyabugoga imbobo zihita ziza nazo mbona batatu baraje nimugoroba barambwira ngo pasite turaje mugiye hese none se ko abandi batashye twe turajyayo niweho tuze ndababwira ngo namwe mwinjire ariko data yafasha haremereye ndagira ngo nguhumurize ahubwo tera ivugire gute usenge tera ivi usenge shuti z'Imana tera ivugire gute usenge turi abagabo bahamya ko mu gusenga havamo ibindi bintu muri ubu busabane wa Teresa data wa twese havamo ibindi bintu utamenya utabona ishusho yabyo utanasobanura inzira yabyo weho gusa ubona bizi ukabibata Imana n'ibi byari birimo Imana n'ibi byari birimo Imana n'ibi byari birimo Imana burya n'ibi mu isengesho byari burya mana cyagihe senga nagira ngo niwumvishe burya n'ibi byari birimo Imana ishimwe Imana nishimwe Imana nishimwe ndihuta sengesha mu yandi magambo reka noneho ndihamaguru rigende sengesha turarituma rikagenda ariko haleluya isengesha umuntu ari we abari hano akarituma rigafatiraho rigatibika kibuno mpamaguru tumye nibuka yabivuze abitorero ngo bagire umwete wo gusengera nde Petero undi harya habaye ikiganiro harya habaye ikiganiro muri iriya nzu aho bari bari baravuga ati umuyobozi wacu yabamufunze Herode amushyize mu nzu y'imbohe ndagira ngo nkwibutseho bari ku mudamu ubyara Mari kuri awanditse muri bibiliya muri buriya butumwa kuri cyane na Mateo bari kuri uwo mubyeyi witwa mama Mariko niho basengeraga kwa mama Mariko kandi yari umubosi na Yesu niwo yabohereje yaravuga ati mujye i Yerusalemu kwa ntuze kwa mama Mariko ufite na etaje maze akagira n'umukozi ifite akantu gurupe zose zisengera iwawe z'amasengesho kuko ufite akantu none kuba muri gurupe nyinshi ari yari bwa gusabe kuza gusengera iwawe yihikize naye kandi ntukirenganye
Ni Yesu yabohereje kwa nuze kwa mama Maiko. Kuko yarazi ko niba yarangiza bamaze kuzira umwuka wera n'imbaraga zo guhanura z'umwuka wera ariko bazagaruka mubiri basange bashonje mama Marika ahita bakubitira igikoma na kawunga n'umutanzania iyo hari na mayonnaise bibayi ni ukuguru kw'inkoko barahanura nta na gahunda haba ikiganiro Aleba Natanaela ati Natanaeli we o Yesu yabonye ukiri munsi y'igiti watetse igikoma byibuze ugashyira apotre wacu Petero ko bamushyize mu nzu y'imbwa Natanaeli ati ravenyedi nijyane bari guhiga bavuga Yesu arahindukira araba Yohana we kwa mwebwe mwabanaga muraba wasimbutse ukamugemurira ukamushyiriye imvange aravuga ati tonde ntiwibuke icyo Yesu yamvuzeho ko njye nzitwa n'urwo ikirago none nigemure nawe barakwebye areba Maria Magdalena wabanaga nawe iminsi yose Yesu yari yarakuyemo abadayimoni aramubwira ati wagiye byibuze ukamushyira ijambo rivuga ngo hahirwa abapfu bapfira mu mwami ati tonde menye ko abadamu hari icyo yatuvuzeho Imana turi i Kadeshi y'i Baruneya none nijyana abagabo nabo babacaki igihe babuze icyo bakora umwe hagati muri bazamura urutoki aravuga ngo aho ngaho teremusi itagera aho ngaho imvange itagera aho ngo hatabona n'ujya kumuhumuriza hari icyo ntekereje mureke dupfukame dusenge bene data muri ibi bihe bikomeye mureke dupfukame tugire gute dusenge Tupukame dusenge mu yandi magambo isengesho bararituma baravuga ngo teremusi ntiyagiye ariko dutumye isengesho ariko haleluya oya mureke tuze gusenga tuyatume uzi ko umuntu yarituma rikagera kwa nyakora umutarakizwa ariko haleluya uzi ko umuntu yarituma rigasanga abana bacu ku mashuri uzi ko umuntu yarituma rigasanga umugabo wawe ahanari kamushyira kuri gahunda kumva tasha kubwira ngo ndebere kaga koti ku cyumweru nzajya gusenga kagira ngo aracitswe ariko munanye muratuze kuyatuma turayatuma tujye no mu rwego rwo kuyatuma muri garderobe nani yugira muri mari niyo watahanye arashaje gumugese uko ribuka turatuma tujyana muri yakari tutsindagiramo imyenda ariko haleluya turayatuma amasengesho agera no mu isafuriya abandi bakaranga inyama inkoko nunayiheruka numbaza aho byaca ariko turayatuma abashotanyije nanjye turayatuma iki ni igihe cyo kuyatuma amasengesho tugiye kuyatuma Esther abwira Mordekayi ngo nubwo ntagira icyo nkora hari icyo ntekereje ni igihe cyo kutabonana n'umwami ariko mureke dusenga yitatu dutuma iki isengesho mu ijoro rimwe batuma isengesho Hamani n'umugore bashinga igiti umwami nawe buri iki ibitotse ibyo byose byabaye mu ijoro rimwe munyemere dutuma amasengesho ku byacu tuyatume amasengesho tuyatume umusore yigeze kuncumbikira acumbikira nejejwe ku mutima no mu mufuka ahantu hose nejejwe hari igihe umuntu agenda yejejwe ku mutima mu mufuka no ku miryango ahantu hose nge nari nejejwe cyakoze nagiraga bibiliya yanjye n'ipantaro nagendanaga muri amverope kuva ngiyo nagendaga nabaga ndi kumwe n'urugo rwanjye rwose aho nakataga nagendanaga n'urugo rwanjye rwose amverope
niba nawe ngiye kubwiriza hicara ku ntebe nkahita nyiseseka munsi y'intebe ubwo nyine akabati n'intebe n'iki byose n'amatara ubwo byose haba mbisesetse haranshuca bati nguno ujye wibera mu rugo mita ndagenda turibane yari afite mugenzi we twabana ku kwezi kwa mbere kwa kabiri kwikubita mu kwa gatatu bose bari abakristo hari n'abaririmbyi barimba muri korari imwe ku mudugudu basengeraho bahita bantumira ngo njye kubigisha ndagenda ndabigisha ijambo ry'imana nanjye numva koko amavuta yanjye uko nigisha nkajya akebuka nkareba ba batipe tubona nkabona umwarimu aragira atya nkagira ngo ni ugufashwa nari gutegura ibibazo aza kumbaza tugeze mu rugo senga we ugifite umwanya tugeze mu rugo natinze numva arambwiye ariko pa nari nyine numva arambwiye ariko teuje nditaba ati karame mana ukorera isite ngwe ndakubaza imana ukorera isite shaka kumubwira ngo nabwiriza kudahari abantu biharnye n'abasenge bapfukamye utareba hari gera amagambo gushirana umuntu akakubaza imana ukorera ukayoberwa bitewe n'igihurimo kavuga se ndahimusobanuye kitabara se ndacyatagangaye kigabura se ndashonje ko yambika se nambaye ubusa kihumura impumyi se ndacyanange ni nkaho nahumye hari igihe uhumukanuye njyoberwa amati ibibazo navuga ngo kuva wagera aho wari bwishyure inzu ubundi hari igihe baguhata ibibazo ukajya uhuma gusa kuva wagera aho ngaho wari bwagura isabune akansubiramo kuva wagera aho ngaho wari bwagura n'ibishyimbo bya miti ati ngo uri umukozi w'imana yambajije imana nkorera ndara nkanuye nyitekerezaho nanjye sitwa twishyura inzu sitwa tugura amazi sitwa tugura isabune sitwa tugura ibyo kurya ukarya ukirirwa ngo wagiye kuvuga imana imana ukorera isite natinze ibyo bihwanye no kuvuga ngo sohoka ugire gute ugenda bwarakeye n'ubundi njya kuvuga ya mana ariko nanjye utambaza ariko icyo nyikundira uhagarara imbere y'abantu nubwo umeze gutyo ikagutera ikintu bita ikinya cy'umwuka wera ukajya uyivuga nk'ubatse sititawu kandi ugitagangaye gitagangaye ugitaganga ndataha mita mita no mu yindi korari njya kuyibwiriza ngera mu rugo nka saa yine sanga uwo munsi wa musore wundi tubana nawe yagiye muri korari gusenga we ntiyajya ahita agaruka mu rugo kandi baririmbaga muri korari imwe yari yasenze ahita afunga uzi gukomangira umuntu wisinzirije gukomangira umuntu wisinzirije wowe urakuze narakomanze ku muryango ku idirishya ry'icyumba ndakomanga ndivuga ni njye Théogène ariko ntinya kuvuga ngo ni njye Théogène umukozi w'imana navuze ngo ni njye Théogène reka da ndakomanga mbona bukeye burinze bigera mu gitondo adakangutse mpita afata ka gapantaro kanjye ndakamana nkacya muri amvirope ntagenda natinze iyi mana ni ukuntu itagira isoni baranyirukanye naho nabaga ihita imbwira ngo ni njye kurambagiza timbwira n'uwo ndambagiza urumva ni ibintu bidahuye ntugire iyuba ngo ngaho jya kurambagiza ariko imana ishimwe ko nabonye unyemera ubu buhamya nzaburambura twazanye nta kabaraga urumva umuntu ugiye kuma akabebe gasa nanjye biba bikaze abamama barabyumva kera yaranahuruye ntiyigeze ahurwa none ubu ari mu gihe cyo guhurwa nezari bwabo n'umukene uhurwa nezi ubwo wahurwa ifiriti n'ubundi ntayo waryaga ako mwagiye mureka kuza none se urahurwa inyama n'ubundi ntazo ubwo se none ubu ari mu gihe cyo guhurwa
muvuge ngo nahurwe gihe ni iki kubega kana kavutse mu gihe cyiza nahurwe mani rambira ngo ninjende ndambagize ndarambagiza ubukwe buraba wa corona mana wa tubari iki corona kikazakenda mise bisahirambye ngo ndikera ariko ishobora byose muri petero tuzaje tuvugeyo ibindi record soreza yesashi uziki imana yankoreye ubukwe imana ikantuza kumuhanda neza nakorera ubukwe nakoreye ubukwe mu nzi ifite urubaraza we nk'iz'abandi di ubu hari umuntu umaze imyaka 20 muri kigatera kodesha inzu ifite urubaraza wa musore wanyirukanye arangije aza gusura umuhungu baririmbana muri iyo karitsiye atazi ko ariwe nakoreye ubukwe bari gutaha rero Imana yohereza imvura ibafata bageze neza imbere yaho babyumvishe mwongera data twese amashyi mana igira gahunda iyo dusenga ntago tuba duki tugiye gusenga amasengesho tuyatume bahagarara ku rubaraza nibamenya ko bugamye iwanjye Mani wana nibihagije irabasunika muvugire ngirabasunika kandi basunika ikoresheje amahuwezi uko amahuwezi abasatira akaba ariko begera umuryango amahuwezi uko abasatira akaba ariko begera umuryango mumvura rero umuntu akomanga yinjira ntarindira ko bamubwira ngo kariwe reka mbabwire barinjye bahita babona kari wanje binji naho mu rugo haba hicema abagabo batanu ntago ayoberwa nyiri urugo ko nyiri urugo aba yicaye uko abyumva bashatse gusohoka mitani buka rya jambo rivuga ngo muzajya mubagaruza umwuka w'ubugonde ndabwira ati mwicare karibu karibu mpamagara madamu ngo ngwinusuhuze abashyitsi araza arabahobera ariko mu mutima harimo hararwanira amati ndamubwira ya mana nasengaga gute ndamubwira kwisi ndabimubwira nimubwira ngo dore ibyo ya mana yakoze ndabamukomerekeje byibuze reka nkoresha majeste ndamubwira ngo sheri sabira umugisha abashyitsi uko basengera nanjye nkajya mbasengera ariko ndebe umuntu abura uko yifata ujuvuga make kuko Imana yamugarukaho apfa kuba se apfa kuba senga atindana nayo baba we mitambaza madamu ngo shari imbaburira cyaka nari mbizi kiri kwaka ariko ngakubitama Sheri imbaburira cyaka na wahita subiza ngira cyaka mutware ndavuga ati nta kibazo ka mutware kamwemeje imana na sete mitamubwira ngo ngaho utegura ibyo wakira abashyitsi nari mvuye mu minsi mike muri icyo cyumweru kubwiriza mu ruhengeri hari ibintu bihaba rero biza mu birere ntabwo mubizi se bateka ku ipanu bahonze gutyo biravuga rero ntiyabanga bigira ni uko ari kuyamena rero nkajya numva aho bicaye muri salo barimo barabyumva tu nkajya nkuramo sede nahagurutse mpamya neza ko uwo munsi yavuye aho ngabonye imana nagize gute nakoreraga munyemerere amasengesho tuyatume munyemerere tuyatume munyemerere kandi buri muntu azaho yumva yayatuma none subwo yatuma wicaye cyangwa uhagurutse
tuyatume nimuhaguruka dutuma amasengesho Uli igecho igira hino mushumba igira hino dutuma amasengesho igi niki iki niki echo kwirwana buri muni sengesha karituma gihe nzagarukira nzakomereza muri ruri ya rwandiko mbabwire gusenga kumukiranutse mbabwire kugira ngo isengesho ryumvwe impamvu ryo kumva kuko abasenga ni benshi namwe muri hano muri benshi none ninduri bwumvese nase namuririmbye muzi wa mu gitabo ndetse warimye ngo ndetse n'umwana mutuze gusenga Imana ntagazagira ubwo ngisengesho riratumbagira ngo rikaje imbere y'Imana rikagira gute akomanga kurugi niba arimo gukomanga arimo kubaza ngo nidukomanga ni kanaka subirayo nidukomanga ni kanaka karibura niki cyatuma rero uhabwa karibu muvuge ngo ni hatari ariko muhumure uyu munsi kuko byakaze mubumbe twese watubanye mubumbe ni umunsi wo kubwirwa ngo bana banje muhumure ni umwanya wo kurituma Imana ishimwe ku uyu wa gatatu wa mbere utangira ibi bihe twinjiyemo waje irwanaho urituma urigeze igihe bizarangirira we utazi Imana izicira inzira ku buzima bwawe mu izina rya Yesu amen karibu gusa Mwambi Imana zamuri kiganza cyawe mwuka w'Imana kwigishe gusenga nka Esteri mwuka w'Imana kwigishe gusenga nk'Abayuda basenze iminsi itatu Imana ikingura ijuru baratabarwa utabarwe Imana ikwigishe gusenga mwuka wera kwigishe gusenga Mwami Yesu turi imbere yawe turingize ngo twigishe gusenga kuko nta handi gutabarwa kwacu kwava Ntahandi gutabarwa kwacu ntahandi gukomanga kwacu kurugi uko intumwa zasenze zisengera Petero urazumva Uwiteka Mana nyiribihe kitorero turasenze kugira icyo ukora uri Imana ishobora byose uri umutware wacu utwigisha gusenga mwami sa magambo gusa twumvira ngo dusigaha ahubwo nukugira ngo twige gusenga kuko Esteri yabwiye Abayuda bene wabo ngo bagende bafata iminsi itatu yo gusenga kuko efo madrevesa la sionderga uwiteka mana nyiribihe utwigishe gusenga twigishe kwinginga utwigishe kukwegera kugira ngo dusengere ingo zacu dusengere abana bacu dusengere abavandimwe bacu dusengere imiryango yacu dusenge mana kandi ukora imirimo ukora ibitangaza ukora ibihambaye ukore ibikomeye zo satani yatunyaze amahoro ashaka kutwaka ubutuzi bwacu ibyishimo byacu ubuzima bwacu igihugu cyacu mwami Yesu indwara gutsindwa ukubitwa hasi twigishe gusenga sukuza kwicara muri iki cyicaro ngo dutuze ahubwo ukwicara hano tukumva tukiga hanyuma tugashyira mu bikorwa kugira ngo imirimo ya satani Imigambi ya Satani, nibikorwa bya Satani, bikomeze gutsindwa n'izina rya Yesu. Ijambo ryawe ratubwira ngo erega izivyo nibwira zabagirira. Na mahoro n'umugisha. Ivyo wibwira uzatugirira, Satani nawe hari ivyo yigira azatugirira. Hari ivyo yibwira ku gihugu cyacu, hari ivyo yibwira ku bayobozi bacu, hari ivyo yibwira ku bagore bacu, hari ivyo yibwira ku basore bacu. Hari byo yibwira kuba pasteri hari byo satani yibwira ariko bizamarwa nuko hari byo wibwira kandi twafukamye kuko Esteri yafukamye kuko Mordekai yafukamye kuko bakwinginze barakwinginga mama urumva ukora imirimo n'ibitangaza duciye bugufi mwami Yesu ngakora ibikomeye ngakora ibihambaye mwami urakoze mu izina rya Yesu turasenze komeza kutugirira neza komeza kudufasha mu izina rya Yesu